elections and failed to raise more than 1%, claimed that UPC had rigged the election and decided to pick guns, fled to the jungles of Luero to fight the UPC government. What else can we do if you have got a government which has closed off? Imyaka 40 irashize Yoweri Kaguta Museveni Uganda afashe ubutegetsi. Urungure n'urugamba rwagizwemo uruhare n'abanyarwanda benshi bagiye batandukanye barimo na nyakubahwa Perezida na Paul Kagame na Fred Gisa Rwigema. By'umwihariko Perezida Yoweri Kaguta Museveni rero akaba yarafashe ubutegetsi muri Uganda mu mwaka w'1986 nyuma yo guhirika ubutegetsi bwariho icyo gihe. Kuva rero icyo gihe kugeza magingo aya ngaya Yoweri Kaguta Museveni niwe ucyoye Uganda mu gihe cy'imyaka 40 yose ishize. Amatora yejo bundi rero Yoweri Kaguta Museveni akaba yaratsinze Bobi Wine. By'umwihariko rero ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni ukaba bwararanzwe n'igihe kirekire cy'amahoro ndetse n'iterambere rifatika. Ibyo ngibyo bituma Yoweri Kaguta Museveni by'umwihariko akundwa n'abanyarwanda ndetse n'abanya-Uganda batari bake cyane. By'umwihariko rero urugendo rw'ubuzima rwa Yoweri Kaguta Museveni rwatangiye mu 1944 avukira mu muryango w'aborozi b'inka mu gace ka Ankole mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'igihugu cya Uganda. Yoweri Kaguta Museveni rero yakuze mu bihe bigoye cyane aho Uganda yarwaniraga kwigobotora ubukoloni bw'Abongereza. Kigere bikaba byaje gukurikirana n'ibihe bibi ndetse n'ubuzima bugoye ndetse n'imvuru byongera bikaba byaratewe n'ubutegetsi bwa Milton Obote ndetse na Idi Amin Dada wayoboraga Uganda icyo gihe. By'umwihariko rero mu 1967 Yoweri Kaguta Museveni nibwo yavuye muri Uganda ajya kwiga muri kaminuza ya Dar es Salaam mu gihugu cya Tanzania, aho yize rero ubukungu ndetse n'ubumenyi bwa politike. Nyuma yaho rero nibwo yaje kuhava ashimangiye umubano wihariye cyane n'abandi banyeshuri bari bafite ibikorwa bya politike bikomeye cyane muri ibyo bice. Ndetse kandi iki gihe abo banyeshuri bakaba baturukaga mu bihugu bigiye bitandukanye by'aka karere. By'umwihariko izina rya Museveni rero rikaba byaratangiye kumenyekana cyane mu myaka 1970 nyuma yaho rero Idi Amin Dada akuyeho ubutegetsi bwa Milton Obote. Yoweri Kaguta Museveni rero yagize uruhare rukomeye cyane mu gushinga FLONASA cyangwa se Front for the National Salvation. By'umwihariko ingiyi ni imwe mu mitwe yitwaje intwaro yafashijwe na Tanzania mu guhirika ubutegetsi bwa Idi Amin Dada wariho ku butegetsi gihe muri Uganda. By'umwihariko rero mu gihe cy'imyaka igera ku 8 Idi Amin Dada yari amaze ku butegetsi bwa Uganda, bivugwa ko abantu bagera ku 400 bishwe ku butegetsi bwa Idi Amin Dada. Nyuma rero y'ihirikwa rya Idi Amin Dada, perezida wahozeho Milton Obote kigere nibwo yaje gusubizwa ku butegetsi. By'umwihariko rero abinyujije mu matora rusange, ariko iki gihe Yoweri Kaguta Museveni yanze ko Milton Obote ayobora, avuga ko mu by'ukuri ayo matora yibwe. Mu mwaka rero w'1981 Yoweri Kaguta Museveni bwo yatangiye intambara mu buryo bweruye mu gihugu cya Uganda. Hashize rero imyaka igera kuri 5 umutwe wa NRA cyangwa se National Resistance Army icyo gihe nibwo yaje gufata ubutegetsi, maze Yoweri Kaguta Museveni aba umuyobozi wa Uganda kuva mu icyo gihe kugeza magingo aya ngaya. By'umwihariko rero urugamba rwo kubohora Uganda rukaba rwaratangajwe n'abantu babarirwa kuri 40 cyangwa se rwaratangijwe n'abantu babarirwa kuri 40 mu gihugu cya Uganda, ariko amakuru aravuga ko mu by'ukuri 27 muri 40 ari bari bafite imbunda gusa. Muri abo rero harimo n'abanyarwanda barimo Perezida Paul Kagame nk'uko yavuze haruguru ndetse na Major Fred Gisa Rwigema, nibo bafashije Yoweri Kaguta Museveni kugera ku butegetsi ahiritse Milton Obote. By'umwihariko Perezida Paul Kagame akaba yarigeze kuvuga ko mu by'ukuri kwinjira muri icyo gisirikare cya Uganda byabaye amahirwe akomeye cyane, kuko mu by'ukuri ngo binjiyemo bumva ko bishoboka ndetse kandi ko banashobora kuzaba inzira yo kuzahindura politike mbi y'amoko yari iganje mu Rwanda. By'umwihariko Perezida Paul Kagame yavuze ko mu by'ukuri ngo haje ibintu byinshi bigiye bitandukanye by'impinduka muri Uganda, akaribwira byaje gutuma bisanga mu gisirikare cya Uganda. By'umwihariko rero ndetse no kubohora kw'igihugu cya Uganda bakaba baragizemo uruhare rukomeye cyane. Icyo ngicyo rero cyari igisirikare cya Yoweri Kaguta Museveni, kuko mu by'ukuri ngo cyarwanaga n'iki gihugu, ni mpamvu rero babitaga inyeshyamba kubera ko barwanaga n'ingabo za Milton Obote. Aho rero mu by'ukuri akaba ari naho nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse na Fred Gisa Rwigema babonye amahirwe yo kubijyamo, ndetse kandi babijyamo batekereza ko mu by'ukuri amaherezo bizagera naho babona amahirwe yo kubikora mu gihugu cy'u Rwanda. Ibyo ngibyo rero nibyo bashoboye gukora ndetse kandi baranabikora bishyira mu bikorwa. Akaribwo rero batangije
rugamba rwo kubohora igihugu mu 1990 ndetse kandi banahagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. By'umwihariko rero mbere na nyuma yo gufatwa kwa Kampala, batayo harimo batayo ya mbere, batayo ya karindwi, batayo ya 11, batayo ya 13, batayo ya 19 ndetse na batayo 35. Izo ngizo rero ni batayo zari ziganje cyane, zari zigizwe ahanini n'abanyarwanda cyangwa se n'abasore b'u Rwanda bafashije Yoweri Kaguta Museveni kugera ku butegetsi. By'umwihariko rero usanga nibura abarwanyi bagera kuri 80 b'abanyarwanda bari barimo n'abayobozi bakuru mu ntambara ya NRA mu gihugu cya Uganda cyangwa se National Resistance Army. Nyuma yaho rero cyangwa se nyuma yo kubohora igihugu cya Uganda, imyaka 4 gusa niyo yahise ishyira, abasirikare b'abanyarwanda nibwo bahise batekereza uko mu by'ukuri babohora u Rwanda. Muri Nyakanga rero mu 1994 nibwo babashije guhagarika jenoside yakorewe abatutsi ndetse kandi no kubohora igihugu. Ku itariki rero 26 cyangwa se 26 Mutarama, iki gihe buri mwaka nibwo cyangwa se buri munsi nibwo bafata nk'umunsi ukomeye cyane mu gihugu cya Uganda, kuko mu by'ukuri ariwo wizihirizwaho ibirori byo kwibohora cyangwa se byo kubohora igihugu cya Uganda. Aho ngo ni ku itariki 26 Mutarama buri mwaka mu gihugu cya Uganda nibwo bizihiza umunsi wo kubohora igihugu cya Uganda cyangwa se umunsi Uganda yafashweho ku gihe cya Yoweri Kaguta Museveni. By'umwihariko kuri iyi nshuro ibingibi ni ibirori bigiye kuba nyuma y'uko Perezida Yoweri Kaguta Museveni atsinze amatora y'umukuru w'igihugu muri Uganda, aza gutsinda rero manda ye ya karindwi ahigitse abarimo Bobi Wine bari bahatanye mu matora, akaba nawe rero waje imbere cyane urebye ugereranyije n'abari bahatanye na Yoweri Kaguta Museveni. Komisiyo y'amatora ya Uganda ikaba yaraje kwemeza ko Yoweri Kaguta Museveni yatsinze amatora ya Perezida wa Uganda n'amajwi 71%, mu gihe Robert Sentamu uzwi nka Bobi Wine we yagize amajwi 24%, naho abandi bakandida bagera kuri 6 waje hafi akaba yaragize ijwi 1%. Akaba yaragize ijwi 1%. Ubwo rero Kaguta Museveni yafataga ubutegetsi muri Uganda, ubukungu bwa Uganda bwatangiye kwiyongera cyane buhoro buhoro, ndetse kandi hanyuma mu gihe kingana n'imyaka 10 Yoweri Kaguta Museveni akaba yarakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Umusaruro wa mbombe w'igihugu ukaba yarazamutse kugera ku hejuru cyane, ukaba yarageze kuri 6% buri mwaka. By'umwihariko rero umubare w'abana bajya mu mashuri ukaba yaje kwiyongera cyane, ndetse kandi ubwandu bwa sida bukaba bwaje kugabanyuka bitewe n'ubukangurambaga bwatangiye na Yoweri Kaguta Museveni ubwe, ndetse n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye bikomeza kugenda byubakwa mu gihugu cya Uganda. By'umwihariko iterambere ry'igihugu cya Uganda rikaba ryarazamutse cyane mu myaka 40 ishize, ndetse kandi n'ibigendanye n'umutekano biza gutezwa imbere kuva Museveni yafata ubutegetsi mu gihugu cya Uganda. Yoweri Kaguta Museveni rero akabashimira mu by'ukuri kuba ari perezida wabashije gushyira Uganda ku murongo, kuko mu myaka 40 ishize mu by'ukuri itarangwamo intambara, ariko bamwe mu by'ukuri bakaba bakomeza kumunenga bavuga ko mu by'ukuri akunze kugaragaza ko yatinze ku butegetsi. Ubwo rero Museveni yajyaga ku butegetsi mu 1986, yavuze ko mu by'ukuri ikibazo cya Afurika muri rusange ndetse n'icya Uganda by'umwihariko si abaturage, ahubwo mu by'ukuri ngo ni ubuyobozi buba bushaka kumara igihe kinini ku butegetsi. Guhera rero mu mwaka wa 2005 nibwo ibyo Yoweri Kaguta Museveni yavugaga byahindutse, itegeko nshinga riza guhindurwa ndetse kandi rinakurwamo umubare ntarengwa wa manda perezida yemerewe kumara ku butegetsi. Mu mwaka rero w'2017 nabwo Yoweri Kaguta Museveni imyaka ntarengwa yaje kongera kwiyongera, yongera kwiyamamariza indi manda yo kuba perezida wa Uganda kugeza amagingo aya ngaya, aho ejo bundi none atsinze amatora yo gukomeza kuyobora igihugu cya Uganda. By'umwihariko rero aya ngayo ni amateka make cyane twagarukaga ya Yoweri Kaguta Museveni uyoboye igihugu cya Uganda, cyangwa se wayoboye igihugu cya Uganda imyaka 40, na n'ubu ngubu akaba rero yaratorewe indi manda. By'umwihariko perezida Yoweri Kaguta Museveni akaba yaratangije urugamba rwo kubohora Uganda mu 1987. Urunguru ni urugamba rwo kubohora Uganda ukaba rwaratangiranye n'abasirikare bake cyane bari barimo na Perezida Paul Kagame. Uyu munsi rero akaba ari Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Sabu gusa hari harimo na General Major Fred Gisa Rwigema, akaba yagize rero nawe uruhare rukomeye cyane mu rugamba rwo kubohora igihugu cya Uganda. Yoweri Kaguta Museveni rero akaba amaze benshi bakaba bashima ibyo Museveni yabagejejeho, aho rero Perezida
Kaguta Museveni aherutse gutsindira kuyobora igihugu cya Uganda muri manda ye ya karindwi. By'umwihariko angandi kuri umumudakira nkibutsa ko nimba rwo bwa mbere ugeze kuri iyi YouTube channel mutakora subscribe, reba hasi kandi subscribe ndetse kandi ukanda ukazujya kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Naho nyeretse muhumuza andi makuru agezweho mu kanya.